ahangaha uko mubibona turi hejuru. Abantu bashobora kwibaza bati ese iyo gearbox transmission itari mu ndege kuri kajugujugu biba bimeze gute aho gearbox yicara? Ushobora kwibaza ati se moteri itarimo biba bimeze bite? Rero mbahaye ikaze ku kindi kiganiro cya Technicon TV. Ni muze rero turebere hamwe ukuntu biba bimeze iyo moteri ntayirimo ndetse na gearbox nta birimo. Murebye neza bimwe nasobanuye ubushize, hari unit bita mixing unit. Iyi ngiyi nababwiye iriho za rod uko ari eshatu, control rod eshatu zijya kuri za servo zinyuranye. Input rero ko nababwiye ya cyclic ni kuri uruhande, hari roll na pitch, zi actuator ebyiri, hanyuma movement ikinjirira ahangaha ikaza kuri mixing unit. Ahangaha niyo input yo kuri collective isohokeramo hano, none ikaza nayo ikinjira he? Ikinjira kuri mixing unit. Niba mubireba neza, reka nkureho iyi ntuza, babona neza uko bimeze. Izo ni za actuator zawe zikontorora umupilote yifashisha zikamufasha guflyinga na computer. Hanyuma iyi unit y'umuhondo nyine iri hano imbere yanjye, iyi ngiyi niyo bita mixing unit. So iyi ngiyi ni input yo kuri collective, kuko ndamutse nyimuvinze urabireba muri cabine imbere, ntuza ira moving. Hano rero iyi mixing unit niba mureba neza mo imbere hariya, urabona uko biconnectinze. Niba ndimo kuyimuvinga urabona cyclic irimo iragenda. So biconnectinze kuri cyclic, input zayo zose ziza hano. Igituma bayita mixing unit nuko imixinga input zo kuri collective ni input za cyclic ziva harahira. Noneho izi ngizi control rod zigasohoka zikagenda zikajya kuri servo. Hariya hakurya urimo murahabona hydraulic pack yana babwiraga. Hanyuma izi ngizi ni za reservoir ko ebyiri, number 2 na number 1. Hanyuma na plumbing, iyi ngiyi bayita accumulator. Ibi ngibi byose ni amatiyo nyine ajyana kuri ava kuri pump hydraulic hano, n'andi kuri uruhande rwose ko nta biriho byajyanye na gearbox. Na ahangaha biba bifunze no kuba bifunze. Ahangaha izi za attaching points zifatamo za brace nababwiraga za pylon. Iyo gearbox yicayemo izo pylon ziba zihari nuko nabisobanuye ubushize. Ahangaha izi ni za filtre za hydraulic, ni buri power pack ifite ebyiri. Ndumva aricyo nasobanura. Hanyuma ahangaha uko mubibona, iyi niyo plate yavuyemo kubera ko yari ifite za crack, tuyikuramo tugiye kuyiramplacer. Murabona ko iyi yindi yo iracyarimo hano. Iyi ngiyi iracyarimo nta kibazo ifite. Twakoze icyo bita NDT dusanga ari nzima, ariko iriya tuyikontoreye dusanga yarakrakinze, noneho tuyivanamo. Iyi ngiyi ni iriya attaching point ya za strat ziriya nyine za brace za gearbox. Ahangaha niho amavuta asohokera muri gearbox ajya muri oil cooler. Mbese wagereranya nka radiateur, aho amavuta agenda agahura n'umuyaga, mbese nka radiateur tukabasha kugabanya temperature, noneho akagaruka muri gearbox yahoze. Iyi ngiyi niyo pump ya roto brake, niyo umupilote yifashisha iyo ashaka kugabanya umuvuduko wa rekobuteri. Icyakora niki, hari iyi kabure iri hano, iyi ngiyi niyo akurura, noneho ika-actuatinga the caliper, noneho igakora nyine akazi ibigenewe. Mubirebye neza, iyi ngiyi niyo blower fan, niyo isukuma umuyaga ukajya muri radiateur. Ya radiateur yariyo bita okura, ikaba ariyo ikuringa amavuta ya gearbox na kuri uruhande, ayinjira ni ku rundi ruhande ndi buyabereke. Aha hejuru rero niho injina ifungwa. Iyi ni middle deck, service deck niko bayita. So murabona ko ifite za drain hirya no hino.
hariya niyo amazi cyangwa amavuta ibintu byose mbega niho idreningira. Izi ngizi ni hose za fuel. Izi ngizi ni iz'amavuta. Iyi ngiyi ni ya fuel iva muri booster pump hasi, hanyuma iyi ngiyi nayo ni iy'amavuta asohoka muri moteri. Hano inyuma ni bleed air valve, niyo ifata umwuka uvuye muri moteri ikawunyuza hano, noneho iyi ECS ikagenda umwuka ukajya imbere hariya muri kabine aho iyo bawukeneye. Ikindi navuga ni iki ngiyi ni iyi deki inyuma hano hari za firewalls zavuyeho kugira ngo nyine engine tubashe kwiteruraho. Ibibundi hasigaye ikindi kintu navuga nuko iyo ufunguye ikintu ku ndege ugomba kubifunga kugira ngo hatazajyamo umwanda cyangwa hakajyamo ikindi kintu ku buryo byaziba system. Murabona ko twagiye dushyiraho dufunga ahantu hose hari imyenge hafunguye kugira ngo hatajyamo imyanda. Ni ibyo rero nababwira. Hano inyuma ni iyi ngiyi ni ya mixing unit ya ECS. Murabona ko ya hot air iva muri engine iza hano ikinjira, noneho igahura ubundi amatiyo yangari blank off ni amatiyo aza hano niyo afatiramo umwuka, noneho ikavanga umwuka ukonje n'ushyushye bikajya muri kabine hari imbere. Niho umwuka uba controle, noneho bakabasha gushyushya muri kabine iyo bikenewe. Urumva ari byo navuga. Iyi ngiyi ni linear actuator, niyo yandi nababwiraga umupilote ya activatinga iyo arimo guflyinga manually, atarimo guflyinga na za computer. So ni iyi ngiyi ni electrically controlled, noneho ikikora ni iki iratrimming, ikagenda igatriminga kuri N2 kuri reduction gearbox ni hiri, noneho igakontorora engine N2 RPM. Ibyo rero namwe barababwira kuri uruhande. Hanyuma reka nze njye mu ruhande rwo hirya, hanyuma nongere nkomeze kubasobanurira. Tuje kuri uruhande, murabona za actuator ngizi za mihangane pitch na roll. Kuri cyclic nizo input za cyclic niho zituruka zikaza zigakora hano, noneho umupilote computer nizikoresha izi ngizi, noneho zikabasha gufasha umupilote kuguruka. Ibintu byose umuntu adashobora gukoresha amaboko cyangwa se keeping up bikorerwa n'izi za actuator zituma flying. Hano ndi ku ruhande rundi rwa hydraulic pack. Murabona harimo ama switch menshi, harimo insinga nyinshi, so na accumulator iyi ngiyi. Hanyuma ahangaha na hydraulic rig niho tuzicomeka iyo tugira ngo dusimulatinge za function zikenera pressure hydraulic mu gihe indege itarimo kwaka. Ahangaha ni muri channel hanyuramo insinga n'ibindi bintu byose bishaka kunyuramo kugira ngo bitenterferinga, cyane cyane hanyuramo wiring niho zinyura, ziva imbere hariya zijya inyuma kuko ushaka ko insinga zitaba exposed. Hanyuma hano ni mu ruhande rwa engine, mu buryo bw'engine, aho engine iri iruhande rw'uburyo. Ahangaha ni za connectors zinyuranye electric. Ahangaha ni connector ya starter gen niho icomekerwa. Hanyuma na za drain navuze, na za drain navuze. Hanyuma ndi busobanura inyuma hariya ndaza kujyayo. Hano munsi aya ni amatiyo y'amavuta ajya kuri kuri rwa ruhande. Iyi ni engine side, urabona ni oil out oil in. Ni amavuta ya engine, ni nayo ifite igipande kinini uko ugereranyije transmission ikara gatoya, ariko engine ifite igice kinini cy'iyi oil cooler. Naha rero ifungiye. Iyi ngiyi ni mount y'imbere, the forward engine mount support. Iyi niyo yikorera za engine support, engine support z'imbere. Hanyuma aya ni amatiyo anyuranye, izi ni tiyo za drain zidraininga, hanyuma na wiring ijyamo hasi hariya. Uko computer na avionics birimo hasi muri compartment. Iyi ni drain yo kuri lower deck, service deck. Hanyuma icyo navuga kuri uruhande hari tripod, urabona ko ifite amaguru atatu. Iyi ngiyi ni pod ya engine y'inyuma, rear pod y'engine. Hanyuma hari hirya ni bipod.
bipod ya nayo isapotinga engine ndumva ari icyo navuga. Izi zose ni za dre, ni izingizi urabona ko twazifunze kugira ngo atajyamo umwanda. Ndumva ari ibyo nababwira. Ubure nuku ubundi burere ko butera kajugujugu haba hameze iyo injina idafunzemo, injina yavuyemo kuko injina twayohereje muri factory kujya gukorwa, yarigeze amasaha ya 1500 yo kujya gukorwa. Hanyuma na gearbox nayo yavuyemo kubera iki kibazo nyine cyabayemo cy'iyi plate ya crackinze, none tuyikuramo. Nuko rero haba hameze abari ikirangarizwa. Hanyuma ibyuma amapiyesi tuba twavanye mo tugomba kuyashyira ubundi ahantu tukahamarika, tugashyiraho registration number kugira ngo hatagira umuntu uvangamo andi mapiyesi kandi tubashe kuyakontorora. Ni hariya rero kuri iriya tajeri, iriya shelf, niho dushyira amapiyesi yose kugira ngo tuzabashe mu gihe cyo kongera kuyateranya tuzabashe kuyabona byoroshye n'iki byose. Tuyashyira hariya rero kandi ukagenda ugashyiraho registration n'iki byose ku buryo nubireba neza nzuminze urareba usange hariho registration y'iyi ndege n'iki byose kugira ngo nyine tutayavanga, kuko hano haba hari indege zinyuranye n'ibyuma binyuranye. Niyo mpamvu buri gihe iyo hambuye ibintu ugomba kubishyira ahantu hamwe kandi ukashyira ibimenyetso bigaragara kugira ngo hatagira undi muntu uza kugufatira piyesi cyangwa akabivangavanga. Urumva kuko piyesi ko zavuye ku ndege zigomba kongera zigasubirayo. Aha niho inyuma mpereye inyuma ya moteri nubwo nta irimo. Iyi ngiyi yo bipod, hanyuma iri ikaba tripod. Aha rero uko dufunga engine uko bifunze murabona izi za iyi mechanism dufungiraho engine, kuvuga ko urafungura noneho za bearings zikaza zikicara hano za support, noneho warangiza ugafungura nako ziramovinga. Ariko iyo engine imaze kwicara kubera n'ibiro byayo nyine iba stable. No ku rundi ruhande niko bimera iyo turangije engine imaze kwicara neza turafunga, noneho twarangiza tugakaza iriya nati tukayisecuringa ku buryo mbega engine bayicaye ikomeye. N'imbere hari engine support zifungwa nyine kuri ya ntuza nabereye, ya support imbere naberetse. Izo ngizo ubwo nazo nyine tuzishyiramo hariya kuri iriya cross head, iriya y'imbere mureba hirya hasi iriya naberetse, urumva iriya. Hanyuma ibindi ni za dere, ni izingizi z'inyuma z'amavuta n'iki byose ntabwo nirwa mbitindaho. Ubundi hasigaye ndumva ari ibyo nabasangiza kubyerekeranye n'akajugujugu iri muri maintenance. Iyo engine yavuyemo na gearbox byavuyemo byose, ubwo turimo gukora za repair zinyuranye, bisaba ko nyine icyo gihe iyo byose bivuye murumva biguha umwanya wo kugeraho ubundi utabasha kugera iyo engine zifunzemo cyangwa se engine ifunzemo cyangwa se gearbox ifunzemo. Hano rero biroroshye gukora imirimo yose ikenewe ku buryo engine izagaruka na gearbox ikabigeza igihe cyo kujyamo, ibintu byose bizaba byakozwe. Ndabashimiye rero ko mwadukurikiranye kuri Technicon TV. Dusigire comment abaza kubona iyi video, mudusigire comment kandi muduhe na like. Niba hari icyo mukeneye gusobanukirwa kurushaho, contact zacu zirahari, mwatubwira tukabasobanura kurushaho. Rero ndabashimiye kandi mukore subscribe please kugira ngo tubashe gukomeza kubagezaho ibiganiro. Murakoze.